Bakunzi ba Mwene Data Filime, muraho neza? Nongeye kubasuhuza kandi mbahaye ikaze. Nyambo kuba yaramaze kuba yamenya ububi bwa Morgan, mwarabibonye neza ukuntu mbere yajyaga amushyigikira, ibyo yakoraga byose, amafuti yose akamushyigikira. Ubu ngubu ntago akimushyigikira kuko ibyo byose yamaze kuba yabishyira hanze. Icyitwa Samu, ubu ngubu Samu yamaze kuba yabimenya byose, ndetse na mama we yamaze kubimenya, anaribyo byatumye ajya kwa muganga. Ni uko yari amaze kubwirwa ibyo Morgan ajya akora, ukuntu yagiye gutera inda undi mukobwa wo hanze, ndetse akaba anamuzana bakaryamanira mu cyumba cya Nyambo. Ibi ngibi rero, ubwo Nyambo yamaraga kuba yabivuga, yari yamaze gukura amaboko kuri Morgan, dore ko ubu ngubu atakimukeneye. Ahangaha nibwo mama we yamwingingaga, ari kuvuga ati: "Morgan ugomba kumugumana, mukaguma kuba muri hamwe, kubera ko ari umugabo wawe, uko ameze ukapfa kumufata uko nguko." Ariko Nyambo we ntabwo ari gutya abifata, kuko ubu ngubu uwitwa Morgan yamaze kumukaraba kera, kuko ubu ntabwo akimukeneye. Yafungwa, atafungwa, ibyamubaho byose, ntabwo akimuririra, kuko ntabwo akimufata nk'umugabo we bitewe n'ibyo yagiye amukorera kenshi. Mwarabibonye neza ukuntu byatangiye, akomeza kugenda amwihanganira ibyo yamukoreraga byose, akaryamana na Nika, ariko Nyambo akamwihorera, akamwereka nk'aho atabibonye, akabyirengagiza, agakomeza akihangana. Ariko byageze aho ibyo ngibyo byo kwihangana arabyihorera, ahubwo bitewe n'uko yari yarababaye cyane, Morgan akomeza kugenda amubabaza cyane, nawe yagendaga amubabarira, maze Morgan arashokerwa. Nibwo Nyambo ahise amukuraho amaboko. Ubu ngubu nta nubwo agishaka no kumubona, bigeze n'aho yasabye Samu kuba yamwirukana, ariko Samu arabyanga, aravuga ati: "Ngomba kumanza namukontorora, nkamanza namenya ibye, nkamanza namucunga, nkamenya ibyo ari gutegura byose, kugira ngo hato atazagira n'imitungo atorokana namwirukanye, ngomba kuba namureka." Umuntu witwa Samu rero akomeje kugenda acunga Morgan, dore ko ibyo byose yamaze kuba yabimenya, nta na kimwe cye atazi. Ariko yabwiye Nyambo ati: "Nibesha akagukoraho, byo uzambwire, nzamwereka uko intama zambarwa. Ibindi byo namwihorera kuko byo bibaho, ariko we haramutse agukozeho, kubera ko uri amaraso yanjye, ntago yankira, namumerera nabi." Ibi ngubu rero murabona ko Samu ari gukomeza kugenda akina Morgan agatrick, yereka Morgan ko nta kintu amuziho, ariko ngira ngo ibintu byose arabizi kuko Nyambo yamaze kuba yabimubwira. Ese guys, muratekereza bizabasha kuba byaherera hehe, ko tubona ko ibya Morgan byarangiye, igisigaye ari ukumwerurira bakamwereka ko ibyo babizi byose, Samu akamwereka ko ibyo abizi byose? Muratekereza bizaba byagenda bite igihe Morgan isi izaba yamwikaragiye, ikamufungira amaferi ku mutwe? Muratekereza noneho azajya hehe, ko na Nyambo atakimukeneye, ndetse na Samu nawe atakimukeneye, amureke hariya muri kampani ye kugira ngo akomeze amucunge, amenye ibyo ari gupanga byose, abashe kuba yabivumbura? Muratekereza bizabasha kuba byaherera hehe? Guys, reka mbasabe dusoza kugira ngo mudusangize ibitekerezo byanyu, mutubwire uko ibintu mwabibonye muri episode yabanje, munatubwire n'ukuntu mutekereza biza kuba byagenda muri episode ziri buze kuba zakurikira. Kandi munakande subscribe mwebwe mutari mwayikanda, mufungure inzogera kugira ngo upload zacu zijye zibagereraho ku gihe. Reka mbashimire cyane mwebwe mwakomeje kubana natwe muri iki kiganiro, babwire ngo cawu cawu, ndabakunda cyane, naho ubutaha, Imana ibarinde.